aha reka mbishime Imana kuko niyibasha nyamwira abantu ntimureke twibyibuhire twigeze gufonza mu ntambara twajyaga tumara iminsi 5 nta kurya byajyaga bitubaho yego reka rero twinjire mu makuru ya hano mu karere aho nabonye byateje igikuba ubwo ndavuga mu bantu cyangwa se abagenda bakurikirana ibiganiro aho byagaragaye ko mama 23 iri kuva muri Plaine de Ruzizi yego ariko bamwe bati ese mama 23 kubera iki ikomeje kugenda iva mu bice yafashe nagiye mbona ibitekerezo by'abantu ngiye akenshi ndasoma ariko amakuru ngewe mfite kuri uyu munsi ari bavuye muri Sange batangiye kwataka Uvira nanone imirwano se ho yerekezaga saho uvuga muri za Kirongwe na yose yego nukuvuga ngo mu minsi ishize M23 yari yarafunze amaferi yego niko nabyita noneho ejo bundi twumva ngo batangiye kurwana yego muri za Kaburambo na Zaki bageze mu birometero 26 na Uvira yego ku buryo ye nabwiraga abantu umwanya wari we wose M23 ishobora kwisubiza Uvira tukumva Uvira tombe yego Uvira tombe ku nshuro ya kabiri yego ibyo nari byiteze rwose ku buryo ubu ngubu nabwiraga abantu ntihasigaye amafoto n'amavideo nkuko twajyaga tubivuga hano noneho uhise umbwira uti batangiye kongera gupuringa nanone bayivamo ngibyo rero kuri jewe ntabwo ari igitangaza kuko burya gupuringa muri Uvira nicyo kintu cyashavuje abantu kurusha ibyo byose Wazarendo kuzamuka bakava muri Uvira bakava no muri Baraka ngo kubera birirwa barasa amasasu hovyo kubera birirwa bica baniba noneho bari batangiye gusubiranamo batangiye gushinjanya kurya amafaranga ya M23 yego tumaze kubona imirwano minini ifata umujyi uko ibingana tumaze kumenyera iporinga ryayo mpamya yuko kugeza ubu ngubu ntawe byakabaye bishavuza kubera yuko bari nibo bari ku kazi nibo bazi situation y'akazi uko ihagaze nta kundi byagenda niko imirwano imera yego mu yandi makuru rero bati ushaka ko nawe wagiye ubibona bati no mama 23 ati hari telefone ati hamagara wabibonye ati gahamagara ati yarahiturutse ati kavuga uti aho hantu musabwe kuva muri ibyo bice urumva yego hanyuma nkibaza nti ese iyi telefone nawe ushobora guhita ubyibaza ute ese iyi telefone ni nabwo najyaga mvuga nti M23 ubwo bahugiye hariya wakubise kubita Kisangano uvanemo bigishyushye kubita Baraka uvanemo kubita Karemi ukubita ugende Kindu mu gihe bagihugiye muri ibyo iyo twabaga turi mu mirwano yigeze kugira amahirwe yo nari indwariye hafi ya hafande yarari iyo yavugiraga kuri telefone najyaga kumviriza ariko mwumve baragukubita umujyi barapuringa barasubira inyuma nibyo koko iko Alex yaragiye kubita umujyi ikubise umujyi bumva yuko umujyi barayengeraga wagezwemo basubira ibifaro barabitaye izo telefone rero aho ziva niba hari umuntu wagiye kumviriza kwa General Sultan Makenga nkuko nanjye numvirizaga CEO wanjye aho ngaho ariko nkamenya icyerekezo cyaho byerekezaga nubwo ntabagazo ahubwo yamenya ari ikintu ntekereza ko ari itegeko bose bari kuvamo ariko kugeza isa niba hari abakirimo nuko nabo bahari ibyo bagihagaze ni deployment rega ntabwo bahava hose ntabwo bahava ubuse byibura Edayeri na mbere bakivuga ngo M23 yavuye muri Uvira ahangaha haje nawe twajyaga tubijyaho impaka nkakubwirana ntabwo bari bazi kugeza igihe baviriye yo kumugaragara no kubadirisha ingabo ushobora kumaza abasirikare igihe kinini mu wambushe bikaba ngombwa yuko babadirisha nabo bakajya gupumuzika bakajya ku mafunzo zawe zo gutunga moto nziza igezweho kandi yizewe ziba impamo hamwe na Spiro sendege ya Emile arazigufitiye ku giciro cyiza kidahenze utayafite yose yuzuye ukaba wakwishyura mu byiciro
Spiro M1 M2 M3 zisange mu Giporoso ku Cyamitsingi ahateganye na Hilltop Hotel. Hari icyapa kinini cyanditseho Sendegeya Emile. Ukimara kugura yawe uhita uyitahana ako kanya. Ibyo kuyiba byo bazabyibagirwe kuko tuyitarakinga twifashishije GPS yayo ikagaruka. Hamagara Sendegeya Emile kuri 0788 307 maze Spiro yawe uyibikeho. Bakunze bacu turabasuhuje amuherereye mu mpande zose z'isi mwebwe mukurikirana ibiganiro tubagezaho umunsi kundi. Ni ukuri muri abantu b'ingenzi cyane, ariyo mpamvu natwe tuba duhari kugira tubagezeho amapdate agiye atandukanye. Ndi kumwe na Viateur Rutagengwa n'umusangwa usenderwa ngo ikaze sura umusangwa. Yewe nta kaze ndayisanganywe hano. Ni mu rugo pe. Yego. Umeze gute Rutagengwa? Ewe ni kama kawaida. Njya mbona muri comment abantu ngo ariko Rutagengwa ameze ate ngo ko tutamuherutse yagiye hehe? Ndahari. Ndi hano muri Kigali. Yego. Ntaho nayigeze njya. Gusa Roho Mutagatifu abataramanukiramo ngo anzane hano. Ariko rero mvuye mu misa. Ariko mane nahajijwe na padiri w'inshuti yanjye amuha Eucharistia ebyiri zifatanye. Ubu rero meze neza. Kuki yagwa ebyirize? Umenya imwe yari yometse ku yindi. Ntabwo yabishakaga. Yego. Okay, regizo yashyizemo ikimenyane kubera ko ari umuntu wawe. Nuko rero ndaho iyo mvuze ngo ni kama kawaida no kuvuga ngo situation yanjye muri iyi myaka nta kirahinduka. Yego. Ntabwo ndacika urutoki, ntabwo ndasitarino. Yego. Nijwi ntaho rirajya. Yego. Ubwo rero ndumva rwose Nyagasana himbazwe, turongeye turaganiriye nawe nari ngukumbuye. Amen. Himbazwe iteka ryose. Kandi nawe ndabona rwose warabyibushye umeze neza. Aha. Reka mbishime Imana kuko nibasha. Nyambwira abantu ntimureke twibyibuhire twigeze gufonza. Mu ntambara twajyaga tumara iminsi 5 nta kurya byajyaga bitubaho. Yego. Reka rero twinjire mu makuru ya hano mu karere aho nabonye byateje igikuba. Ubwo ndavuga mu bantu cyangwa se abagenda bakurikirana ibiganiro. Aho byagaragaye ko mama 23 iri kuva muri Plaine de Ruzizi. Yego. Ariko bamwe bati ese mama 23 kubera iki ikomeje kugenda iva mu bice yafashe? Nagiye mbona ibitekerezo by'abantu ngiye akenshi ndasoma. Ariko amakuru ngewe mfite kuri uyu munsi nuko bamwe bavuyemo urumva abandi ariko akaba kirimo bishoboke yuko ngo hari icyo bita retrait progressive. Yego. Ariko amakuru nanone akavuga ko binashoboka ko nabo basigayemo bazavamo. Yego. Viateur Rutagengwa ko benshi bati ino mama 23 gukomeza gusubira inyuma ati bihatse iki? Ndaza no kugera ku yandi makuru nayo ari kuvugwa. Reka duhera aho ngaho. None se iyo Plaine de Ruzizi harya ubu deployment ya nyuma ya M23 yari he? Ejo bundi ntibari bavuye muri Sange batangiye kwataka Uvira nanone imirwano se ho yerekezaga. Yego. Saho uvuga muri za Kirongwe na yose. Yego. Nukuvuga ngo mu minsi ishize M23 yari yarafunze amaferi. Yego. Niko nabyita. Noneho ejo bundi twumva ngo batangiye kurwana. Yego. Muri za Kaburambo na Zaki. Bageze mu birometero 26 na Uvira. Yego. Ku buryo ye nabwiraga abantu umwanya wari we wose M23 ishobora kwisubiza Uvira. Tukumva Uvira tombe. Yego. Uvira tombe ku nshuro ya kabiri. Yego. Ibyo nari byiteze rwose ku buryo ubu ngubu nabwiraga abantu ntihasigaye amafoto n'amavideo nkuko twajyaga tubivuga hano. Noneho uhise umbwira uti batangiye kongera gupuringa nanone bayivamo. Yego. Ngibyo rero kuri jewe ntabwo ari igitangaza kuko burya gupuringa muri Uvira nicyo kintu cyashavuje abantu kurusha ibyo byose. Yego. Kandi ntabwo ariho hambere M23 ivuye. Duhere na ruguru muri ni Karemi harya ruguru ujya werekeza Kisangane. Barahavuye. Yego. Noneho Uvira urabizi ko
ubwo M23 yayivagamo hari n'abanyamurenge rwose nabo bayikurikiye baraza bikabira hino ya Ruvungi Kamanyora. Yego. Buriya hari impunzi z'abanyamurenge bayikurikiye banga gusigarayo. Yego. Ubwo rero ku ruhande rwa Kongo nabo bari batangiye kuvuza induru bavuga yuko M23 igiye kubafata na Uvira ku nshuro ya kabiri. Yego. Kuko hagati yabo nabo ubwabo bari batangiye gusubiranamo. FRDC basaba Wazalendo kuzamuka bakava muri Uvira bakava no muri Baraka. Ngo kubera birirwa barasa amasasu hovyo kubera birirwa bica baniba. Noneho bari batangiye gusubiranamo batangiye gushinjanya kurya amafaranga ya M23. Yego. Abo muri Wazalendo bashinja FRDC kurya amafaranga ya M23. Buriya haburagaho gato ngo batangire kwicana. Yego. Nkuko byagendekeye General Mwaku igihe yicwa mbere yuko Uvira ivamo gato. Kandi buriya General Mwaku niwe wari wateje kakavuye kose muri Uvira igihe bangaga General ni Gasita. Niwe wari washyizemo Rucumbeka cyangwa se yoheje Wazalendo kugira ngo bateze akavuyo bamwanga. N'ubu rero akavuyo muri Uvira kari katangiye. Noneho rero urambwira uti batangiye gupuringa byateje ibibazo mu bafana ba M23 aho ugeze hose baribaza ngo biterwa n'iki. Ni gahunda yawe ya gisirikare nyine. Yego. Ntabwo ari igitangaza. Ariko none bivuze ngo niba bapurinze bavuye mu kibaya cya Ruzizi ngo bivuze yuko imirwano ihagaze cyangwa se umwanya wose niyo Uvira itavamo. Gupuringa ni kimwe nuko basubirayo ni ikindi. Kimwe nuko nayo yaba ari na tactique kugira ngo bahave FRDC na Wazalendo bakurikire base naho babaciyemo ibice noneho bagaruke bakubitira rimwe. Yego. Kumva ngo igaboza erega na deployment zirahindagurika. Kuki se General Sultan Makenga atanakura y'ingabo kugira ngo hazane izindi. Ibyo nabyo birashoboka. Yego. Rwose gupuringa kwa M23 muri Plaine de Ruzizi ndumva atari gitangaza. Ntabwo ari igikuba cyacitse rwose kandi kugeza ubu ngubu tumaze kubona imirwano minini ifata umujyi uko ibingana. Tumaze kumenyera ipuringa ryayo mpamya yuko kugeza ubu ngubu ntawe byakabaye bishavuza kubera yuko bari nibo bari ku kazi nibo bazi situation y'akazi uko ihagaze nta kundi byagenda niko imirwano imera. Yego. Mu yandi makuru rero bati ushobora ko nawe wagiye ubibona bati no mama 23 ati hari telefone ati hamagara wabibonye. Ati gahamagara ati yarahiturutse ati kavuga uti aho hantu musabwe kuva muri ibyo bice. Urumva? Yego. Hanyuma nkibaza ni ese iyi telefone nawe ushobora guhita ubyibaza ute ese iyi telefone ni yahiye ubwo bavuga iyo hejuru muri Amerika. Ubu se muri Amerika kandi bo baba bahamagara bashaka iki? Reka mbihindure ni. Kubera iki sahubwo itaba telefone y'i Kigali? Kubera iki itaba telefone ya Fande Paul Kagame? Impamvu ni iyi utavaho ugira ubwoba. Minisitiri wacu ambasaderi wacu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wa mudamu yavuze ngo iki? Yavuze yuko kuva muri Uvira M23 yabigiriwemo inama n'u Rwanda. Icyo ngicyo urakibagiwe? Yabigiriwemo inama n'u Rwanda. Ambasaderi urantunguye ntabwo mwibuka w'umudamu. Yego. Ari nabwo abantu bavuze bati noneho u Rwanda kera kabaye rwemeye yuko ruri muri Kongo. Ntabwo ruriyo. None iyo telefone kugeza ubu se Trump yaba gishaka iki kwe mu 23? Ni igitutu cyarabaye nibyo. Iyo mirwano se yariri mu nkengero z'umujyi wa Uvira ubwo iyo nayo Trump kandi yagiye kuyitaho. Nawe ubwe nkeka yuko ibiri hariya byamucanze. Je numvaga kugeza ubu ngubu nta n'umuntu wo muri Amerika wakabaye akibuka kano ka Afrika turimo. Kuko ibyabo biraremereye kurusha ibya hano.
numvaga ibya hariya bigomba gusibanganya ibya hano. Ni nabwo najyaga mvuga nti 23 ubwo bahugiye hariya wakubise kubita Kisangano uvanemo bigishyushye, kubita Baraka uvanemo, kubita Karemi, ukubita ugende Kindu mu gihe bagihugiye muri ibyo. Ariko nkajya kumva nkomva hari abandi ku ruhande basa naho bahora bahengereza, ariko biri no ni na ngombwa kubera yuko Tshisekedi we abashora amafaranga kugeza ubu ngubu rwose bya bindi twita giti mwitangazamakuru. Umuntu utararya giti ya Tshisekedi ntabwo azi kurya. Ahantu hose abashora ifaranga. Hari abantu rero bahora barekereje kubwira Tshisekedi ngo hari akantu ushobora gukora kakajegeza u Rwanda, hari akantu ushobora gukora kakajegeza M23. Tshisekedi nukukurekurira ifaranga. Nibyo. Noneho rero niba mwumvise yuko hari telefone nanjye ubwanjye iyo twabaga turi mu mirwano yigeze kugira amahirwe yo nari indwariye hafi ya hafande yarari. Iyo yavugiraga kuri telefone najyaga kumviriza, ariko mwumva icyo asubiza ariko sinumva uwo bavugana, ariko nkumva icyerekezo cyaho biri. Yego, sizi niba naraguhaye urwo rugero. Turi ahantu Kabinda, twara umujyi wa Kabinda, dusa naho twawuvuyemo ahantu muri Kasai Oriental. yego. Noneho abazimbabwe baduteza ibifaru bigera nko muri 40. Yego. Ku buryo afande yari yatangiye kubwira abahungu bati muzinge ya Supernet ndaramo umenye bari bungeze i Kigali. Nibwo yafashe iyo telefone ahamagara i Kigali, bamuha amabwiriza bati niba baguteje ibyo bifaru bwira ikoyi ya Alex iri hirya ikubita umujyi, nimara gukubita umujyi barapuringa barasubira inyuma. Nibyo ho ikoyi ya Alex yaragiye kubita umujyi, ikubise umujyi bumva yuko umujyi barayengeraga wagezwemo, basubira ibifaru barabitaye. Izo telefone rero aho ziva niba hari umuntu wagiye kumviriza kwa General Sultan Makenga nkuko nanjye numvirizaga CEO wanjye aho ngaho, ariko nkamenya icyerekezo cyaho byerekezaga nubwo ntabagazo ahubwo yamenya ari yiye. Yego. Ahubwo tukibaza wa mugani bwana Viateur, si bya bindi wa mugani ari byo bintu bajya bagaruka ati Abanyafrika ati Amerika kuki twumva ko wa mugani Amerika ari polisi w'isi, tukumva ko nibyo wa mugani hari bavuye mu gace kamwe baberekeza mu kandi, tukumva ko wa mugani ari Trump wabigizemo ati nimuvaho ngaho. Uya na telefone yava i Kigali kubera ko kugeza ubu ngubu M23 nibo bo barashyugumbwaga gusubira muri Uvira. Bakaba barayivuyemo ari u Rwanda rubagiriyemo inama, kuko baravuze ngo babigiriwemo inama. N'ubu wenda iyo telefone yabara rututse i Kigali ikababwira iti uwo mujyi mube muwuretse, hari ibintu bitaratungana Kinshasa. Amasezerano ya Washington byibura Kongo yabashije no gukora ya etape ya mbere yo kuyashyikiriza inteko ishinga amategeko. Mu gihe navuga nti twebwe ku ruhande rw'u Rwanda Washington biremewe mu mategeko y'u Rwanda, kuko bakiva gusinya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga yayashyikirije cabinet irayemeza, ajya mu nteko ishinga amategeko barayemeza, ajya muri Sena arabasaba ati kubera ubwihutirwe ndabasabye ngo uyu mushinga w'itegeko muwemeze. Byarabaye. Muri Kongo rero najyaga mvuga yuko kugeza ubu ngubu nta na kimwe cyari cyakorwa, ariko ejo bundi numvise yuko nabo mu nteko bayemeje. Ubwo aho ni sawa. Noneho sasa leta y'u Rwanda ikaba yavuga iti muhe muretse kongera kuduruvanga ibintu, byibura ari amasezerano abanze ashyirwe mu bikorwa singwe na seniyemeza. Icyo nicyo cyashoboka. Telefone rero bikumva telefone niba hari uwabashije gutera icyumvirizo ntabwo yigeze atubwira aho yaturutse. Kandi ikindi kintu ntekereza ko ari itegeko bose bari kuvamo, ariko kugeza iyi saha niba hari abakirimo nuko nabo bahari ibyo bagihagazeho. Ni deployment. Rega ntabwo bahava hose, ntabwo bahava. Ubuse byibura edayeri na mbere bakivuga ngo M23 yavuye muri Uvira, ahangaha haje nawe twajyaga tubijyaho impaka nkakubwira ntabwo bari bazi kugeza igihe baviriyeyo kumugaragara. No kubadirisha ingabo ushobora kumaza abasirikare igihe kinini mu wambushe,
bikaba ngombwa yuko babadirisha nabo bakajya gupumuzika bakajya ku mafunzo bakajya kuruhuka mu mutwe bamwe ukabaha n'ibibari bakajya mu miryango yabo. Kubona rero ikamyo ije igatwara abasirikare ikajyana abandi ntabwo ari wisdom mpamya yuko rwose kubera yuko muri ibyo bice duhora tuhahanze amaso ikibaye cyose tuba dushaka kukigira inkuru. Yego nibyo amakuru nkayo tukayamenya, ariko noneho ugiye gukurikirana amakuru ya deployment za gisirikare ahubwo ntabwo wabivamo wasara. Naha ni Kigali amakamyo abagenda baducaho bagenda, ntabwo wabona iciye Nyabugogo yereza Shyorongi ngo uvuge ngo aha ngizo ziragiye, ntabwo ari byo. Zishobora kuba zigiye i Musanze cyangwa se bagiye Rubavu, abari Rubavu bakavayo bakajya Igabiro cyangwa se kuri refresha kose. Ibyo rero izo movement izo muri mu 23 ntizikajya zica abantu intege, kuko kugeza ubu ngubu bamaze kumetriza situation yose. Ibintu by'intambara barabizi, ikintu kibazengereje ni kimwe gusa ni drone nta kindi. Ya modoka ikundwa na benshi tuyibazaniye Kia Sorento 2022 hybrid ifite ikoranabuhanga ridasanzwe. Ese wari uzi ko ushobora kuyikura muri parikingi ukoresheje urufunguzo rwayo ikagusanga aho uhagaze uri muri ambutiyaje ntibikugora kuko ishobora kwitwara ubwayo. By'akarusho kandi gushyiramo vitesse ntibigusaba imbaraga no gukaraga kakabuto mu buryo bworoshye nk'uko ubibona. Ugiye kubisikana n'indi modoka ikurebera imbere niba nta nkomyi. Si ibyo gusa, kuri babandi bagorwa na parikingi igufitiye kamera buri ruhande ikwereka uko ugomba guparika mu buryo bwizewe. Hitamo Kia Sorento 2022 we n'umuryango wawe muzagenda mutuje kuko ifite ubushobozi bwo gutwara abantu 8. Muri Gugaga Cars tubafitiye n'izindi modoka zitandukanye aho ushobora kuza ugahitamo iyawe ku giciro gito cyane. Ku bindi bisobanuro wanyura kuri nimero 0788 32 cyangwa ukatwandikira kuri gugagacars@gmail.com. Hitamo Gugaga Cars ntago uzicuza.